zirahari baho ugomba kandi kubaho kubera ko impamvu zawe zo kubaho zirahari ujye ubwira Satani ujye ubwira n'umwuka ukubwira ngo ngubereyeho iki ujye ubwira ngo impamvu zanjye zo kubaho zirahari dufite ubuyobozi bwiza dufite igihugu cyiza dufite umutekano wawe urarinzwe wumve ko uhumuye kandi uhumurijwe n'izindi ukaguhagararaho ukabaho ndagira ngo nongere nkubwire ngo ubwire umutima wawe ngo ngomba kubaho kuko ufite impamvu zo kubaho impamvu zawe zo kubaho zirahari kandi ni nyinshi hari ibyo uri kuzuza hari ibyo uri gukora hari n'ibindi uzakora kubaho ugomba kubaho kandi ukabaho cyane ndagira ngo rero wiyubake ku buryo ugomba kuba ishema ry'umuryango ishema ryo kongera ku ryo kubaho n'ukubonye akabona ko ubayeho kubera impamvu ubayeho kubera Imana ubayeho kandi ubuzima ufite intego n'icyerekezo ku ngoma y'umwami Herode nawe yari afite politike mbi nk'uko twagiye tubivuga ngo impinja guhera ku ruhinja rwavutse uwo munsi kugeza ku bana b'imyaka ibiri ariko icyo yari agambiriye kwari ukugira ngo Yesu apfiremo apfemo ariko umugambi w'Imana usumba ibintu byose duhura nabyo umugambi w'Imana usumba uko tubitekereza uwo munsi Herode yica abantu akaraba amaraso bwose ariko uw'Imana yari ifiteho umugambi aranga abaho aranga Yesu abaho iyo genocide Yesu yarayirokotse ayibabo ni ukuvuga ngo amateka y'isi n'agahinda ababyeyi baba bafite mu gihe nk'iki ngiki agahinda ko kubura barumuna bawe ku bakuru bawe kaba kariho mu gihe nk'iki ngiki burya Yesu mukaziranyeho Yesu arakazi cyane arakazi n'ubuzima yahuyemo yahuye na Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV Tubasuhuze inshuti bakunzi b'Irembo Ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye hose tubabwira ngo mukomeze kugira impagarike n'ubugingo rero nk'uko tugira siroga yacu ikunda kuvuga ngo holistic of the life tuba tuvuga ubuzima bwuzuye n'ubuzima buba burimo ibintu byose bya ngombwa kugira ngo umuntu abagize ubuzima reka dushimire mwebwe mudukurikira ariko kandi mukanakora subscribe mukanakora na comment rero turi mu gihe cyo guhumurizanya mu cya kiganiro imizi y'icyizere mu rusobe rw'amateka yacu ariko kandi tukaba turimo tunihanganisha n'abantu babuze ababo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mwaka w'igihumbi 1994 rero turimo turabwira abantu ngo mukomere kandi mwihangane mukomeze gutwaza hanyuma kandi tukwibuke ariko tuniyubaka kuko ibyiza biri imbere turacyari mu bihe goye turi mu cyunamo nk'uko bisanzwe nyine ariko icyo navuga ni ukukubwira ngo umugambi w'Imana uracyari mu buzima bwawe haracyari ejo hawe haracyahari Imana igufitiye byinshi mu kiganza kandi ikintu kigaragaza ko Imana igufitiye byinshi mu kiganza nuko Imana yagiye ikurinda wapfa ndetse n'ibikomere wagiye ubana nabyo ariko Imana yagiye ihagarara nawe ikwereka yuko ari Imana ikigufiteho umugambi kuba twaganiriye ku kiganiro cy'ubushize narabwiye ngo Imana yagushigaje nk'imbuto ni ukuvuga uri imbuto y'Imana Imana ikubitsemo imbuto imbuto y'amahoro imbuto y'ubumwe imbuto yo kubaho imbuto kandi iyo kongera ukongera ukagwiza imbaraga ugashibuka ukabyara ugaheka ndetse ku buryo impamvu zawe zo kubaho zirahari baho ugomba kandi kubaho kubera ko impamvu zawe zo kubaho zirahari ujye ubwira Satani ujye ubwira n'umwuka ukubwira ngo ngubereyeho iki ujye ubwira ngo impamvu zanjye zo kubaho zirahari dufite ubuyobozi bwiza dufite igihugu cyiza dufite umutekano wawe urarinzwe wumve ko uhumuye kandi uhumurijwe no kuba hari ubuyobozi bukwitaho hari Imana ikwitaho hari inshuti hari abavandimwe bari hafi yawe ntabwo uri wenyine nagira ngo nkubwire ngo komeza ukomere kuko ukomejwe n'Imana icyizere kiracyahari
nakunze kuvuga cyane kuri ibijyanye n'uko abantu bagiye bahura n'ibikomere ariko kandi tukabisanisha na Bibiliya kuko nibwo buzima bwacu tubamo aho uyu munsi tugiye kureba ngo tunavuga cyane icyo wavukiye ko kiruta cyane uko wavutse n'amateka wagiye ubamo na za nzira na ya misozi na ya myobo na ya mabariyeri yose wasimbutse ntashobora kuburizamo umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana urakurinda ugeze no mu rupfu. Umugambi w'Imana ukurinda ugeze mu marembo y'urupfu neza wibaze ko warangiye ndetse uvuga ati ahanjye ntihazongera kugaruka. Ariko igitangaje kuruta ikindi ukisanga uriho atari uko wari uzi kwihisha kurenza abandi atari na tekinike nyinshi wakoresheje ariko umugambi w'Imana ukanyura mu nzira zimwe cyangwa izindi ukaguhagararaho ukabaho. Ndagira ngo nongere nkubwire ngo ubwire umutima wawe ngo ngomba kubaho kuko ufite impamvu zo kubaho. Impamvu zawe zo kubaho zirahari kandi ni nyinshi. Hari ibyo uri kuzuza, hari ibyo uri gukora, hari n'ibindi uzakora. Kubaho ugomba kubaho kandi ukabaho cyane. Ndagira ngo rero wiyubake ku buryo ugomba kuba ishema ry'umuryango, ishema ryo kongera ku ryo kubaho no kubonya akabona ko ubayeho kubera impamvu, ubayeho kubera Imana, ubayeho kandi mu buzima bufite intego n'icyerekezo. Ku ngoma y'umwami Herode nawe yari afite politike mbi nk'uko twagiye tubivuga niho Yesu yavuze. Icyo gihe Yesu yavuze ayo makuru aramenyekana ko Yesu avuze ariko Herode akaba umwami w'umugome, akaba umwami w'umwicanyi, akaba umwami wo guhemuka. Yarijije benshi, yateza agahinda benshi, nawe yahinduye ababyeyi incike. Ariko uko Yesu avuze ikintu yakoze gikomeye yahise apanga jenoside yo kwica abana b'abahungu, abana b'abahungu, impinja, guhera ku ruhinja rwavutse uwo munsi kugeza ku bana b'imyaka ibiri. Ariko icyo yari agambiriye kwari ukugira ngo Yesu apfiremo apfemo. Ariko umugambi w'Imana usumba ibintu byose duhura nabyo. Umugambi w'Imana usumba uko tubitekereza. Uwo munsi Herode yica abantu akaraba amaraso rwose, ariko uw'Imana yari ifiteho umugambi aranga Yesu abaho. Iyo jenoside Yesu yarayirokotse ayibamo. Ni ukuvuga ngo amateka y'isi n'agahinda ababyeyi baba bafite mu gihe nk'iki ngiki, agahinda ko kubura barumuna bawe, bakuru bawe, kaba kariho mu gihe nk'iki ngiki, Yesu mukaziranyeho. Yesu arakazi cyane, arakazi n'ubuzima yahuye na politike mbi cyane y'umugabo bita Herode ikora ibintu bikomeye. Ndetse Bibiliya inavuga yuko n'uyu munsi abana barashiri, abana doka baravuga ngo Gasheri n'uyu munsi aracyarira, ntabwo arahozwa kubera abo bana bagendeye muri icyo gihe. Ariko icyo narishatse kuvuga gikuru kurenza ibindi ni uko nubwo byari bimeze bityo, nubwo byari biteye bityo, ntabwo byabujije ko Yesu abaho. Yesu yabayeho muri izo sirikositase, muri uko guhunga, muri iyo mvura, muri ubwo buzima, acamo hasi, aburaho cyo kuryoza, abura icyo kurya, ababyeyi baramuhungana bamujyana mu gihugu kitari icy'iwabo, ariko byaranze, byarakunze, biremera wa mugambi w'Imana guhindura umwami. Uyu munsi ni umwami twubaha. Kuba yarahuye n'ibyo bintu bimeze bityo, ariko reka mbisanishe n'ibyawe. Noneho nkubwire umugambi Imana igufiteho kurenza uko ubitekereza. Ndagira ngo nkubwire ngo ntuzicuze na rimwe ngo wicuze, ugire agahinda, ugire kwiheba, ngo wicuze impamvu zatumye usigara. Oya, gusigara kwawe biri mu mugambi w'Imana. Ni Imana yabishatse, ni Imana yabikoze, ni Imana. Nubwo waterera imisozi myinshi, nubwo wabura uko ubigenza, nubwo wabura kanjye ndinde bimeze gutyo, ariko reka nkubwire wowe udukurikiye, gusigara kwawe ujye ubwira Satani ngo ntabwo ari impanuka.
ibyo kukwica byari bihari abo kukwica nabo bari bahari wagiye uhura nabo ariko Imana irakuzigama irakurinda ndagira ngo rero nkwifurize wiharanwa n'agahinda wikwiheba wikwibaza ngo bimeze bite kuko umugambi w'Imana friends umugambi w'Imana usumba cyane ibyo ucamo ibyo tugenda duhura nabyo by'ubukuta by'ubuzima tugenda tubonamo ukuboko kw'Imana ukuboko kw'Imana uracyakora kandi ntabwo gukora gusa ahubwo urakora cyane rero mu rugingo umwanya turimo tuganira twibukiranya ku mateka twibukiranya ku byabaye bidutunguye bitunguye abantu ariko bidatunguye ababikora ababikoraga bo ntibyari bibatunguye n'ibintu bateguye bishyirwa mu bikorwa yewe abantu ntibagaceceke n'ukuri kuri bukwiriye kuvuga kandi kuri icyo tuvuga gusenga ni imwe mu ntwari ishobora kukomora igikomere ufite mu buzima bwawe umuririmbyi yaravuze ngo jye ndi umukristo nzahora ndiwe ngeze ku gupfa aravuga ngo kandi icyo kintu cyitwa ubukristo gihumuriza umutima wanjye kikanyibagiza ibyago byose wumva nduhuwe n'umwami Yesu aravuga ngo kandi ikitagira kuba umukristo no kumenya Yesu no gukunda Imana no kuba mu buyobozi bwiza bikwibagize umubabaro wose ahubwo wumva ufite icyizere kitagajuka wumva ufite imibereho mishya wumve ubaye mushya kuri Kristo Yesu wumve hari ibintu bikoretse kandi wakiriye ubuzima bwuzuye iyo holistic of the life turayikwifurije mu irembo ryera tukubwira ngo ukomeze kugeza rero Yesu yaje guhura n'ibyo byose wenda hari n'ibindi bintu yakorewe mwagiye mubona wenda mu mateka ku bafite bibiliya wenda kubizera bibiliya yageze igihe agira ngo arokotse inkota ya Herode araza yongera abaho amara imyaka 30 igihe kigeze nabwo yaje gupfa kuko yari misiyo ye ariko yari afite icyo yavukiye icyo narishatse kuvuga kuri Yesu ni uko muri ibyo byose bituma Imana ugerwaho rero Imana mubana nayo Imana ikurinda Imana iba hafi yawe Imana igushyigikira nta misozi nta n'inyanja byabuze umugambi w'Imana kuza nta misozi nta bibaya nta nyanja byabuze umugambi w'Imana kuza ugomba kubaho n'ukwawe bigira ibyawe biragukwiriye bikwizihire kandi bikubere uvuga uti ngomba kubaho ndagira ngo nkwifurize gukomeza kuba uhumuye no kwihanga guhumurizwa ndetse no kwihangana ubwire ngo ukomere Imana irakuzi Imana iragukunda natwe turagukunda n'igihugu kiragukunda ukomere Imana ikomeze kugushyigikira yacu Imana nk'uko bisanzwe kandi ukomeze guhagarara kigabo ukomeze gutwaza ejo hawe n'igihugu ntabwo uzapfa ahubwo uzarama kugira ngo utekerereze abantu imirimo y'Imana yakoze Yesu agumisha nawe utakomera kandi ntiwihebe irembo ryera